nongeye kubasuhuza abakunzi ba Jire Impact Show, by'umwihariko ikiganiro dukunda kunyuzaho cyitwa Isomo ry'Ubuzima, aho uri kugezwaho na MTN Rwanda. Rero uyu ni wo mwanya kugira ngo dutangire turebe ku isomo ry'ubuzima ryadufasha muri uyu munsi ndetse no mu minsi y'indi isigaje, kuba abantu twagize amahirwe kubabibabwira yuko igihe cyose waramutse ni umugisha ugeretse ku wundi uhawe. Reka dutangire rero nk'uko nabibabwiye kubagera kose kuri iyi minsi, kandi abayirimo ni twebwe nyine inshingano zo kuyigira nziza cyangwa se tukayigira mbi. Kandi ninjya mvuga ko kugira isi nziza ujye wumva uruhare rwawe, kugira isi uyirimo uri wowe, nta n'undi wowe uhari, nta n'undi ushobora kuba wowe, basabwa kuba wowe. Bivuze iki rero? Impamvu bivuze ukuntu isi zaba nziza ku ruhande rwawe bitewe n'uko wabishatse, n'ubwo yaba ari mbi ubwawe wayigira nziza. Muyumve neza, hari igihe isi kubabaza ikakubangamira, ariko bigiye kurushaho nawe kwibangamira no kwibabaza umutwaro w'isi kubana munini, hahandi abantu badafite umutwaro ukomeye bakora igikorwa kitari cyiza cyo kwiyaka ubuzima bimwe tuzima kuyaboko. Rero byose biterwa no kutiyakira, kutanyurwa no kutishimira ubuzima. Isi ntabwo ari kukanyuzwa umuntu uwo ari we wese uyirimo, uburyo mubabazamo, uburyo mubangamiramo. Niyo mpamvu uburyo udukontrasi twasuye tugenda tunyuramo ubwo rudutera kuba mubona tubatuma abandi baseka, no mu gihe abandi bakabaye bari gutumana turi kure. Rero uburyo bwiza bwa mbere bwo kubangamira isi uko mu gihe ishaka kukuriza wowe ugomba kuyiba amatwi, ukayiba amaso, ukayiba intekerezo, ukarushaho kuyishakamo umutima useka kandi ukanezerwa. Niko buryo bwa mbere bwo kuyibona. Iyi si ntabwo yigeze yitwa isi, itarashyirwaho ibiremwa, natwe abantu turimo yabonye ishusho, ibona izina, ibona igisobanuro kiyigera. Bivuze ngo rero isi ntabwo ari ibintu bitatu biri mu isi, kandi ikirenge ni wowe. Niyo mpamvu twe tuzamera bizatuma nanjye nawe, bitewe n'uko tuzaba turi kubiba muri ibyo tuzaturi kubikorera. Kubizera Imana tuzi ko yaje guhinduka ndi gutya binyuze mu bikorwa bitari byiza byo kutumvira Imana by'abakurambere bacu ari bo Adamu na Eva. Rero nawe ubuzima bwawe cyangwa se ubuzima bwawe buzahinduka cyangwa buhinduke byiza binyuze mu byo ugiha kujyamo no kwishoramo. Kandi ibimbaho byose hafi ya byose ni byiza kuba biri guturuka mu kudatunganya no kudashyira mu bikorwa no kutagenda no kudakora neza no mu kutubahiriza inshingano zanjye ngahura n'ingaruka zivuye muri ibyo. Hamwe nashidikanya ko 85% by'umubabaza wanjye uguhura nawo ntaba ndi kuwiteka. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Uyu munsi wa none iyo ukoze neza ukanoza neza ibyo ukora, ukabana neza n'abo mukorana, hamwe nashidikanya ko nta hantu waturuka kiribuze kukubangamira, kikakubabaza bifitemo uruhare. Ibyo akababaro kari guturuka mu byo wumva wagizemo papfumu, kaba kakaza kavanze no kuvuga ngo iyo menya sinamenye. Ako kababaro kaba ari kenshi kuruta ka kandi kaza kadafite kuri ishwasi nini yawe. Rero mureke ubuzima buri ku gihe mube wowe nanjye mbengeyeho, buri wese amenye ibye kandi atwara ibye ku murongo uko abishaka. Reka kugendera mu kigare cy'ubuzima bwawe, wowe shoferi wawe, nta wundi muntu ushobora kuza kugutwara uko ashaka kuko nta kazi uburyo tuba wamenyereye kwitwara. Rero reka kucyagira umuntu uwo ari we wese ngombwa ko yaba nkawe, ahubwo uba wowe nawe abe we, maze aho muhuriye ibyo muhuje mubigendanemo neza, ibyo mudahuje buri wese mbyiri mwinjoyinge ibyo ku giti cye ntawe ubangamiye.
bwanjye aho karikumwe nikwinjira mu buzima bw'abandi bizatuma nawe batinjira mu bwawe maze nibeho mutuje kandi mutekanye aho bakumiye icyo ni isomo ry'ubuzima ndacyaretse nk'uko bikanda subscribe kandi nujya wumva hari igifashije mu byo wumbwiwe ujye wandika muri konti dushimire kandi icyo nagusaba n'ibyo bisobanurira n'abantu buri gihe mpora mbere kwibera muri mvuga ngo baje ku isi nta ruhare bigizemo ariko urasabwa kugira uruhare ruzatuma bakora isi nk'ibibagirana ndabakunda cyane imana y'amahoro kandi mu izina rya Yesu amen.